flop umunyezamu muri flop bari bitezwe mwizamu harimo witwa Emmanuel Kariowa umunyezamu wavuye muri Bull ngena natinya no kuvuga ko bibaye ngombwa cyuvu ya musezerera rwose cyane niba wicazwa n'umwene gihugu kuri iki kigero ushatse rwose bagusezerera Kazungu Kariowa suwongu cyangwa rundo ushaka kwiterekeramo mwizamu ndabona abantu bari kunyanikira ngo hagati mwahisemo nde kuri gatatu mugiye kuri YouTube channel no kuri TV 10 murayibona Radio TV 10 Rwanda YouTube channel no kuri TV 10 ariko hagati twa kuri gatatu ni Christ Ishimwe wa IPR yego itima twakomeza defense denye inyuma y'abakinyi ba flopinze ku ruhande rw'iburyo bamwita umuhungu wa Kazungu Clever Hassan Rugira yabo yaburi wirengero ararutwa na mukonya avuze ati ngiye kubumba ngiye gukora kubumba amatafari niyubakira inzu baduye defense ngendere atereke yo defense kugira ngo abantu babibone ariko Rugira yabo aharadahari nawo ni umukinyi wa flopinze aragenda na mugenzo bakirana muri Kigali witwa Dusingiza Imana Gilbert bayes Kigali Gilbert si ubanza mu kuri gatatu teka rekaga nubwo ngo Gilbert arakina ubundi ukajya kubona ukabona bahahengetse hanije bahahengetse bahengetse akayezu buri yari yigeze kugira akayezu nura muhungu ugira yabakaye nura muhungu uri yavuye muri gasogi hubwo uhe akinaga muri ax wa gasogi ah Abubakari ni Abubakari nine Abdul Karim yego ax ni ndayishimiye tire na wese Kigali bavuye muri Kiyovu yego ari umukinyi mwiza ariko nawe Thierry yarahije agenda yicazwa n'umwana ubundi arakina ubundi ntakine na Buregeya Prince wari kapiteni wa APR agatakaza umwanya agatakaza igitambaro nawe ni umukinyi wa Prince n'ikintu wakwibaza kumbwira ngo Yunus araje afasha umwanya wawe Prince we byabaye wari kapiteni umurusha umurusha ngo gusubira inyuma biba byabaye ikibazo gikomeye umurusha imyaka wakinnye umurusha abakinnyi mwakinanye bakomeye APR urayizi kuva mu mizi ariko utakaje Brassard ese mwakaje n'umwanyi cyane mwibuka ko mbere yuko manzi na Ange baza baterekemo Mediane Prince yigeze gukina imikino 33 yose ya champion adasimburwa adasimburwa donc n'uko yimwe muri academy y'umwana araje uyu munsi arakuce urese nawe yicaje na Benjamin baterekemo Mediane kugira ngo twihute cyane mwanyi urimo kugenda Mediane gatandatu yitwa Kakure Mugeni Fabrice izina rikomeye yakinye match ebyiri muri Musanze nta shidikanwa yarahiye ngabo hitima agakinana na Shaibu Mugeni ari kumwe n'uwo bita Erdini Sharaf Sharaf Shaibu Abdulrahman abamwegere mu mugire mu Shaibu ni flop arose bu kiwango pikome kiwango kiri hasi cyangwa nuko adakina ariko se kudakina nyine umwanya yabonye yabonye umwanya uhagije buri ya paraporo y'abandi bakinyi ariko birangira Igihe cyose kina abantu bakabona ko urusha abandi. Niyo mpamvu tuvuga mbaho maje bwa mbere mu Rwanda. Nubwo adakinze ikipe zikomeye ariko afite ibitego 12. Yego. Hari kirenze hose no aragaragara ko ari umwataka nyine mwiza. Hanyuma abayobo. Uwo bita Chukwuma. Bugesera hitima nagurishije muri polisi. Aramuye bumbwiye ati kuki mwibagiwe runanira. Runanira muza. Runanira cyari muri kiyo. Arambwiye bwa cyari. Yari bagiranye. Chukwuma Odiri. Asoje umuhungu yitimana yagurishije muri polisi amuvanye Bugesera aya ntagaro wanje ntiyabaga muri Bugesera yawe byarantunguye urundi ruhande apam asonga aba winga babiri bari bitezwe ibintu byinshi ariko bitezwe ibintu cyane wahawe n'amahirwe wahawe umwanya ariko ntibigeze rwose atungura abantu kuri Super Cup aravuga ati nubwo apere yatsinzwe bitatu atarishe se winga waruharishe se rumogo yamucenze cyane byarangiriye ariko buri apam ntitwamusimbuza na mugadamu Oya mugadamu se abo bose turagenda tubashyiraho ni bonus abataka ni babiri mugadamu sizina mugadamu yanaje ntabwo yaguzwe mu buryo bwo ngo numuhinga ngukomeye cyane coach baramwumviye gye mugadamu yaziye nubonerega gye mfite umuntu wanjye muzane ntacyo bitwaye atandukanye n'uburyo apa mu yaguzwe mugadamu yaziye ubuntu buriyo misarere gusakene apa mu yaguzwe ubwanda abataka ni babiri nabashyireho Charles Barr ndetse na Sumaila Moro Kazungu Charles Barr numwataka no vuye muri Buganda tsinda
araza ndetse muri super cup atangira neza atungura abantu Uganda yabaye ukabiri mu bito usibye ariko inkuba y'amukubise ntago turamenye ngo Charles Barre byagize bamwegere niba atari inkumi z'inyarugenge zumye ko cyase ziki ntago kuri rwabaza abakinyi bose ubona basubiye inyuma ni ikibazo cyanze ikibuga izi inkumi z'inyarugenge yitima yitazitonde ngo Charles Barre na Moro wa police Moro wa police manager MFI wambwiye ko returu na datsinda bitego 15 sinzongere kukuvugisha ubwo ntegereje ko Moro azikosora ariko fazare police yahiye ku kigero kitigeze kibaho ari nta kigeze kuri kimwe yatsinze ubushize afite kimwe cyo yamaze kubona kimwe yatsinze ejo bundi kuri match ya Etoile de l'Est tereka abatoza vuba vuba twihuta cyane hanyuma kuri abangaba mu maflop abara abakinyi benshi ari abakinyi benshi abantu bagenda bongeramo kimwe nuko nira kipe nziza nabo hari abandi abakinyi bagenda begerana bazakora abasimbura kuri buri kipe bagenda begerana bamuhagira bari beza Yunus yagize fazari nziza umuntu yavuga abandi uriya mu defenseur wo muri Musanze muri Axe Bakaki Shafiki Bakaki nawe ni mwiza harimo kano ka sheriff ka kiyovuka ka mediateur sheriff bayo yani mwiza ngiye ikipe itima ngiye kera kabaye bateresa kazungu mutoza w'ikipe mu bantu ba flopinze akuvurya je yifashe na warabibona yitwa Shimimana Eric yirukanye abakinyi 16 ni bugesera yigurira ikipe kabisa ariko yagiye ikipe iri muri zone rouge iri umuto umutoza umwungirije yitwa Muhire Hassan préparateur physique yitwa Shimimana Maurice Maso nubwo atashyizwe kuri list kandi yari head coach ko kumugereka yari head coach wa ntuzi nyine twarebye tumushakishinga no gukona yarahiye hitima tujye kubande tujye kuyindi tujye ku izi graphique batereke amafoto hanyuma baziduhe kugira ngo tuzisharinga abantu bazibone banyiri bwite nabo babibone kuko ibi ngibi ndabizi ko hari ubutumwa bigomba kubagenera komeza hitima utamvuga izina Oze Bosco muri polisi mwabibagiwe tuzabashyira hejo afande usikuye na shida komeza ita tujye kuyindi sibingibira tukurikizeho bande sibinde ko numba banza bitaharira kwa siri hazizi ndo bakoze cyane sizonyine ni sizonyine ubwo izindi tuzakomeze pati ejo nta kibazo ibihembo bindi tubiha abantu ejo reka tubanze tuganire kuri abakinnyi ari bindi tuzabikomeza ku munsi w'ejo kurumva harabasifuzi beza hari umusifuzi mwiza Meyer Jueri umukinnyi mutoya hari umukinnyi mutoya hari igitego cyiza ejo tuzabigarukaho hari goalkeeper mwiza defender mwiza midfielder mwiza best striker na best goal so abo ngabo twebwe nibo twabonye kipe ya Fazare na Flopu za Fazare yego hanyuma na president mwiza na president umuntu yagira Fazare president mwiza ejo tuzamugaruka ubwo nuwabaye Flopu barahari barahari kipe yabaye nziza muri rusange ikipe yabaye ibindi hanyuma ubwo nibyo twavugaga tuvuga tuti hari abakinnyi benshi umuntu aba yagenda ashyiramo muri abo bakinnyi ba flopinze buriya nka Benjamin naho twamuganiriyeho turavuga tuti se Benjamin tuvuge ko ya flopinze kazungu kandi umutoza atarigeze amuha match niyo ushatse nawe wamushyiramo nawe umuntu ashobora kumushyiramo ngaho umutoza se nimwe ni wabo ibyo simbyemereje kagiye nibyo navuze nta mukinnyi nzavugira icyo ufa n'umutoza ni iki niyo aba ari hanze y'ikibuga nacyo ni ikindi kibazo niba utumvira umutoza hanze y'ikibuga ariko na ba mugadamu nabo barajyamo muri bonus bajyamo kuko niba waraje muri defense rukomeye ugiye gukora ibintu bikomeye muri defense ya APR kugeza ubu kaburi umusimbura Freeman mutangaza bajya rakoze Freeman ariko se ntiyigeze akira Freeman atajyamo ntiyakinye Flopu ni umuntu wageze mu kibuga bikanga ariko Freeman ni zari match nimwe yari yambara jezi ubwo afite agatebo yajyamo cyumva icyo yarahiye kuri we ntiyigeze akinawe ariko aba bari yavuye Uganda afpika yaraje mu Rwanda arapika turabibona abaza ubu Jibril na kuko umuntu ntiyamushyira mu bantu ba Flop Jibril na kuko burya nabazaza yaguzwe miliyoni 30 na zingahe n'eshanu hafa aho buryo se muri police ngo wamaye 30 abantu ba nyuma ya Bedini wo muntu wa kabiri wahenze kubera kugura mkataba muri Rais Kigali se urumva nicyo kimujyo barahenze cyane oya nayo ni Flop n'ose Flop rwose nawe ntabwo yakabaye umukinnyi w'umusimbura sinatinya no kuvuga ko Savier nawe yabaye Flop rwose no sino Fazare ariwe yoboye abana nta kintu yigeze afasha polisi ariwe Flop kangayiz nta kintu kimwe yigeze afasha polisi ibintu tujya tubivuga nta mukinnyi tuba dufitanye nawe ikibazo ujye mwitekerezaho umuriro ukagumya 33 31 29 voila
Shumi numwe beza baranze fazare. Turahera hehe. Nizamu. Umwe umwe. Nizamu. Ibintu bya ryoce. Umwe umwe cha departement. Baraje baje turaje tugiye tuvuga ngo departement izamu. Ni departement. Uko mwabipanze. Izamu. Urumva izamu ahagaze wenyine. Defense ihagaze kwayo. Tukaheta dushiraho mediane. Tukaheta twubaka n'imbere none. Ubwo nikora na dufashanya rutse. Dekura umunyezamu kipe. 11. Twagiye. Abantu baje bandika best 11. Saya tuma first round. Zaje nsoma n'udutekerezo nka dutatu abantu batubwire uwo batekereza niba basemeranya natwe cyangwa bimenyana. Bajya mu kipe y'igihugu. Muhawe nayo gadi siwe rumuzamu wa mbere. Wa Musanze. Imikino 10 twakoze y'imikino 10. Hari igihe twakoze y'imikino miki. Umunyezamu wa faza ari nguyu yagezeho. Imikino 15 yose yarayikinye. Aho apeli yatsinzwe igitego nuko nyine ubwo yabagikwiye kugitsindwa. Ariko Pavel Nzira niwe munyezamu wagaragaje consistency guhozaho nicyo mvuga. Ndetse no gufasha ikipe rimwe na rimwe aho bikenewe. Kuko ara bazamu menshi bagiye bazanya nyuma nko akiyo. Kuri YouTube channel no kuri TV Tele. Kiyovu Rayon Sport nta munyezamu yagize. Rayon Sport yahindiye abazamu batatu. AS Kigali yakoresha abazamu batatu. Gadi muhawe nayo ariko nanone wamusanze ariko wamugiranya na Paveri. Paveri ugasanga niwe wabaye mwiza kurusha abandi bose. Unabivuze neza ko ngo Gadi ni wa kabiri kuri we. Yee Gadi ya wa kabiri kuri we. Kugeza Gadi niwe muzamu wa kabiri. Mutima ushatse wamugiranya. Ariko nabaye na Kola yabonye nabonye Kola mu ikipe y'igihugu. Gadi yaba umusimbura we. Kuko izo zindi zaba za Kiyovu zaba za Vangavange. Uyu polisi na polisi arayitsindisha. Ahozaho. Oneze makora na washora byayo byaho gera nakubwiraga ngo yera ibyo yakora byose nta musimbura afite uriya nashaka gukora amakosa menshi none no mashama gatitira ati sengarura rihungu aba defenseri back four nizere ko ntawe ushidikanya kuri Pavel Nzira nabo bashaka gukora nabo bacecetse ibitekerezo rwose nabo bashaka gukora kuri YouTube channel mwandike ndabona uwanditse umwe witwa Munyemana aravuze ati Nzira ni number 1 number 1 kibazo icyo gitekerezo cyonyine abamwegere bamubwira bati rwose icyo apeli yakuguriye muri championat Rwanda urimo uragitanga abanyezamu aba defenseri ni bane ku ruhande rw'iburyo yitwa Fitina Ombolenga Omba Besti Omba Bebe Omba Bebe uretse umukino wa Sunrise bari bamuruhukije ariko match zose ndumva yarazikinnye yavunitse ikindi Ombolenga abantu bagiye bakurikirana yego Ombolenga uyu mwaka ikintu yakosoye abantu bagiye bamushinja ni ikintu bita kudatanga imipira amasantere yari swanye amasantere agera ku yajya gatera ibipira byo hejuru yagatera ibipira bijya kuri poto ya kabiri bikarenga none waranyereza umupira ushaka umwataka biganire Ombolenga afite assist nziza imibare ya Ombolenga imibare ya Ombolenga twavuganye Ombolenga afite assist 5 nimero kabira afite assist 5 muri fakomereza hore cyo credit kuri Ombolenga afite no kose zishize Kapombe bamuhagiye baramukunze Zimbu yatanze umunanga kuri YouTube channel kuri Tene murabibona uburyo bishushanyije neza ubwo rero kuri anoda zitanga uri Ombolenga niwe mwiza wa faza niba afite 5 kuko ari ukuri sezishwa kurangira afite 18 sinzi niba ni gitambaro cyaramwongereye responsibility no guhindura ariko Ombolenga abaye mwiza gatatu ni Christian niwe mukinyi urareba ugasanga Christian yahojejeho nawe kandi Christian nawe afite assist twivuganiye afite assist enye afite assist enye yabinyemereye wasirahoza mbwira abaramuresha abantu babyumve nabyo so gukina gatatu gusa iyo gatatu cyangwa kabiri ufite uruhare mu bitego Kieran Trippier Trent Alexander Arnold usanga bari mu ba best assist ari afite assist enye so Christian credit cyane fullbacks ba Peri muri fazare babaye beza kurusha ba Rayo bugiye kwa Kim ni usoje faza ribona meze neza muri leyo kuri gatatu ariko afite imikino mike ariko afite imikino mike ganijuru nawe imibare yari mibi yari mibi n'ama vuta kaje umwanya polisi nimero gatatu yagiye hindagura Musanze nuko nguko kipe ziraho ngaho mukura bamuvandimwe Christian niwe wagize icyo twakwita fazare nziza fazare nziza n'igisubizo birangiye hamagara muri national cyo tubona ko itahamagara axe centrale rwatubya Abdul ni umudefenseri wakinye match nyinshi Match ndumva atakinye muri Lyon Sport nimwe harimwe yabaye suspend iriya ejo bundi ya we na Ruvumbu basibye match we na Ruvumbu batakinye abugesera rwatubyaye ni mu defenseri harabareye bagiye bavuga bati harantu yagiye atanga ikipe yego nta mu defenseri ushobora kuba perfect ariko cyane cyane bavuga bati yatanga ikipe ni muri confederation n'umudakoze ikosa muri confederation niho navuga ngo yakoze amakosa yaganije kugu
kugushyirisha ama ekipe ariko muri championat usobanura abantu ikintu yarushije Anicet harimo uyo defense ya Musanze eh turabisobanura rwatubyaye yagize icyo kintu cyo gukina imikino myinshi ndetse match twavuga ngo zikomeye nge narebye nibuka yagiye azikina neza harimo match ya per yafashe Roma harimo match ya Musanze gena rindi Musanze marigere kwa Musanze yarabatsinze match ya Police haraho yagiye akora amakosa yashobora kuba yaganisha kugitego kundi mu defenseur wese ariko rwatubyaye consistent kuri match zose mu match zikomeye no mu defense mu yandi magambo ni wowe defense yariyo ni wowe defense yariyo kurusha mitima yego kurusha mitima guko mitima yatangiye neza ariko ageze mu hagati mitima agenda asubira inyuma ari nabyo bimuviremo kuba faza risojwe atagikina ashobora kujya mu bafana hejuru ashobora no kujya kujya mafana bikamuzana mu mitima abakugira inama urehe kwibeshya ufite amasezerano ya Rayon Sports y'imyaka 2 ese imyaka 2 uzayirangiza niyo baba baguhembero igihe nta mukinyi ukomeye narabivuze binjeme niba ari umukinyi ukomeye buriya z'ubwenge ntashobora kuvuga ngo azakomeza kwicara ukomeye asaba ko mutandukana kugira ngo akine ni ubwo rero utekereze igihe gisigaye uzajya mu bafana niyo rero yabiguhembero igihe ariko ntabwo ku rwego rwa mitima n'imyaka ye waba uri umukinyi ugorana uyu munsi ngo buri umwanya arakirana na Nije na Clement yego Nije na Clement ntiyatangiye sezo kubera ikibazo cy'uburwayi sezo batangiye bakinisha Yunus ndetse na Burega Prince ubundi rimwe na rimwe bakazana mo Benjamin bakora amakosa super coupe barya bitatu urabyibuka championa byari bibazo bikomeye cyane ariko kuva Clement yazo aho kuva Clement yazo barako yastabilije Shimimana Yunus sigira stability no mu defenseur wa wakinye imikino myinshi muri APR muri AX ariko ubona ko uwe na Clement ndivide barinjizwa ndivide kure ndivide cyane cyane na poste kuma ngo rwatubyaye na Yunus nge mbona bakina poste mu bundi naba nimero 4 Donc na abantu bajya kurwana n'abataka. Clement rero ubona ko yaje muri defense ya Pere gasa nkayo bae stable iyo credit umuntu ayimuha marigire kuba taratangiye championa donc individualité yego nge twe twabonye ariwe Clement ushobora kuba wajya muri AX reka tujye muri Mediane abatuzanire rero no muri defense ya Pere bavuga ko ari umuyobozi ni we responsable no umuyobozi kuyobora Yunus no kuyobora Clement naho twabaga tuti Yunus beshi mafana wa Pere bavuga bati byakabaye byiza kurushaho Yunus akinanye n'umudefenseri mukuru nka Benjamin Banga coach yasanze akaba yagira nibyo mwigiraho ariko mutoza amahitamo ye umuvuduko we yasanze wabinje muri hasi ariko Yunus we na Clement bose bariruka bari complementaire ngo niba umwataka yiruka Benjamin aramwirukaho kandi atiruka nta muvuduko afite n'abantu bajya bareka ubufana n'amaranga mutima ngo Benjamin ko ari umunyamahanga ariko banareba umuvuduko we mu kwiruka ariko mugoma koza agashya rwose Sefa mukirize kirango cyareyo ndamwemeye aramugurishije naramugurishije Sefa ari kirango cya Kiyovu yego Sefa nimero 6 kamba na roho Kiyovu yatangiye mu tuntu tw'ibibazo ariko iyo kipe irinzi igera ku mpera za fazare ubona icyo bita kwidistinga donc icyo bita marigere gukora mu bibazo ariko hari umukinyi with distance kugitike no mu mavuba araza arabipro kugitike kurusha Majariwa wa Rayon Sports wakinye imikino mike ubundi yakabaye Majariwa nawe yaza guhozaho ariko Majariwa afite ikibazo cyatando burana Majariwa na sezi itangira hari abantu bigeze gusiba match ndumva ari nk'ebyiri rwose kubera ngo ibibazo by'ibyangombwa hari ariko navuga ni nibiba bwa gatatu mutoza arasabwa plan B muri faza ntushobora kuvunika kabiri noneho wenda hazaze n'iya gatatu ari byo wasiri yavuze ngo akwiriye kuzaza yarakize burundu yego nakana ku buryo niyongera kuvuga ngo yavunitse bazahita basiba bavuga ati dushake undi mukase ruhora sefu tumaze kuvuga responsabilité sefu twavuganye yambwiye ko afite ibite assist esheshatu niko yanyibwiriye n'akanwa ke rwose hagati y'esheshatu n'eshanu muri Kiyovu iyo abaye hagati ya ntabwo yabyizewe
ko sefu umukaseri gusa role ye umuntu yamurebera kumibare ya umuntu ntiyamurebera cyane kuri assist ariko ni uburyo umuntu akina muri ya zone ubona ko imibare ye ukora mu ikipe ifite ibibazo ariko ukabona nawe nka individ aratanga umusaruro wamuhamana utakurusha ba abo ba majari wa kurusha ba Tadeo Rwanga kurusha ba Eliasa Rwanga ntigeze yemeza abantu kurusha ba Eliasa kurusha bari aba uyu wo muri mukura ninde ni Emabre kaka Emabre narindwa no kurusha na bambogamizi bo muri za do urareba gusa ngo ari imbere sumukaseri eh bogamiza ari imbere ibyo nibyo nibyo aho bafashe ba Valeri kurusha ba Valeri so sefu rero no kongera kugirwa ikizera gamagarwa mu kipe y'igihugu ntiragira uzu akabanzamo ya nirutonesha ni pass tonesha pass ari byo tubwira abatoza bibaye byiza wagira umukinyu kina kuri uwo mwanya nibimunanira yicere burundu hazundi amenye ngo ngiye kurwana kugaruka ku mwanya wanje nkabira byaganijuru ariko uyu musiganijuru ejo bugingo ntabwo bishoboka ibyo nibitanga umusaruro hanyuma imbere harakina Abed bigira imana ndetse na Ruvumbu ubwo wabyita ko Abed umunani Ruvumbu 10 ariko bakina nka playmakers babiri afite ibitego 4 afite assist 5 Abed bigira imana nka nimero kama nimero 8 ni muzima aba ntawa batindaho ntawa kwirwa vuba Ruvumbu afite assist 6 n'ibitego 6 assist 6 ibitego 6 imibare yabiri kugira bo cyane hanyuma ari inyo imbere ahantu hakuri gutinyuka kuvuga ngo bamuhagire ngo bande ndakareka muhagire afite utubare twiza muhagire afite ibitego 5 assist 5 ariko nyine ariko nawe yatangiye sezon nabi yego kina match zimwe na zimwe randevu ni ariko abipango wa wafite imibare myiza kandi yo tubara gutya tubara imikino yose contribution y'umukinyi mu mikino muri iyo mikino 14 cyangwa fase yose abara bango wakinye match 3 nziza yego hano uruhande rumwe twarunyujeho Kirongozi wa Kiyovu Sport uyarabimerita cyane ibitego ndabona mugoma isa bikosora aiza kiraho safe drapo rya Kiyovu rugo ya Kiyovu isa biterekaho ni sawa ntabwo arava muri Kiyovu amusubijeyo Kirongozi afite ibitego asubije Kirongozi afite ibitego 4 assist 8 aho ngaho no ntingiye assist 8 ashaka kuba ari no muntu ufite assist nyinshi muri championship umukinyi wundi twa dasu byadufasha umwanya munini cyane wo kuganiraho ni hagati y'umukinyi witwa Ojera n'umukinyi wa Musanze witwa Mathabo Lethabo. Mathabo Lethabo afite ibitego 3 na assist 6. Kuri kuri TV 10 murahita muyibona liste yose 11 bezi. Mu Afrika yepfo Mathabo. Mu Afrika yepfo afite ibitego 3 na assist 6. Muri Musanze. Ajya kina ku ruhande cyangwa se agakina ku 10. Ojera afite ibitego 2 akagira assist 4 ariko akaba amaze no gukorerwaho amakosa avamo ibitego direct bigera muri 4 amakosa navamo ibitego direct harimo ni riheruka ryo kuri gitego batsinze kuri match banze kufra Keve kuri Muhazi kufra ya Keve bwo bari bateze ni ka penalty ya Lyon Sport kuri Tenzeri donc akorerwa amakosa menshi kuri Muvandimwe Jean Marie Mukura urumva none turabaraza turareba tubona iki gice ndakigarukaho impamvu kigarukaho ni iyi impamvu nyigarukaho ni iyi ni kimwe mu bice gishobora gutuma abantu bagaruka kuri stade cyangwa se bagacika kuri stade nkubu hari amakuru mfite nyirimo gutohoza ko hari imwe mu makipe hano muri championnat y'u Rwanda ikora designation donc igira abasifuzi bayo bahoraho bibyo ku championnat rero urumva itima hari ikipe nzina n'ubu stili gifitemo akaboko ku kijyanye na designation makipe 16 birasaba ko iyi departement ibarizwamo ba America mara ahubwo amakipe imenshi ibarizwamo balu ibarizwamo uyu mama yitwa Angelique yitwa nde uyu mukuru wa komisiyo yabo yitwa Angelique yitwa nde barane n'umukobwa aracyari umukobwa kwanza ntanubwo ari umumama nyakuba president ushyiramo ryo umupira maguru mu Rwanda Ferwafa nyakuba wa secrétaire général camarade iki gice cy'arbitrage mu kitondere mu gikurikirana nta makosa menshi arabamo ariko amakuru hari nuko hakirimo akaboko kimwe mu makipe abarizwa kuri sha muri championnat adezinya abasifuzi bagomba kwisifurira matches zabo nuko uvuga ngo abasifuzi niba banetre ikipe ya Bugesera nikina na Muhazi induru ntizivuge abantu bazagaruka ku kibuga kandi abantu bazakomeza kwitabira kubera iyi mpamvu hari ikintu kisa nk'ikirimo gucika ntabwo kirahava aya makipe yo mu Rwanda yose amenshi abarwana ndashaka kanaka yego yego umuntu zo mu ntara yego urumva iki gihe bavuga ngo bibaye byiza mwankuyu bivuze ngo za marino uyu munsi ninde mwampuyu Musanze Trump atari kumumpaye kanaka byaba byiza iyo ntambara ibihari urumva itima
no kuvuga ngo iki gice nibatakitondera twebwe ubwacu tugatangira kubiririmba no kubisakuza ku marade uko dusakuza tugaragaza ko hakirimo ibibazo hakirimo virusi mu mupira niko turushaho kubwira abanyarwanda mu buryo buri indirect ngo ntimuze kukibuga ninza kukibuga ngavuga ngo umusifuzi yakoze majab bwacya kongera kongezwa akavuna umuhe yakongezwa undi itima bizahora biteza ikibazo bituma abanyabanyarwanda bataza kukibuga ariko niba dushaka ko abantu bitabira hari byinshi bigomba guhinduka birasaba ko hari ibintu bigomba guhinduka kugira ngo bafatanye bikorwa biyongere n'abantu baze kuri stade umupira ucuruza attention ibingi bindi bimwe mu bintu bishambura zagiye zizatembera bibagiye batete ngo kwizasohoka ngo umukino wayo wasubitse urumva itima ngo kukuza kintu mukino muza mahanga ibyo bintu kandi za kintu kigaye bagomba kubyanga n'ubu iza kintu mu Rwanda muri weekend gukina kuwa gatatu birashoboka kugira ngo wirinde birarane cyane Mubu ndagurugero rw'ikintu kirimo kiragenda gicika ntabwo kiragenda ijana ku ijana ariko nagihamiriza leta yacu ko kirimo gucika ikintu bitaruswa ku mukinyi wa adversaire muri champion ntabwo ndeba muzindi iyi champion aho tugeze hangaha kuri 2014 ntabwo byongeye kuba cyane bya bindi bivuga ngo umukinyi ngo ndagura umukinyi wa adversaire ngo ndagura ngo uyu nguyu ngwaze kuma igitego ngo ndagura ngo bize kugenda gukina ntabwo bikiri cyane bivuze ngo niba iki kintu cyaruswa cyatangiye gucika cyatangiye kugamaruka cyangwa se ari gito cyane bishoboka bivuze ngo n'ikintu bita ifirimbi baze kugikoraho cyo ni kimwe icyakabiri baze gukora ku kintu bita cyakabiri bagomba kuza kwitondera nyuma y'icyarubitrage gikomeye hitimana baze kwirinda ikintu cyo gupanga imikino kugira ngo bafashe amwe bafavoriza amwe mu makipe ngira ngo cyaravuzwe n'umwe mu batoza arakimugiye ko aramwe makipe amwe namwe agenda gorwa n'uburyo yagiye apangirwa imikino bishobora kuyagora bikorohereza abandi bivuze ngo mu bintu ibingi bituvuze suko bihari ku bwinshi oya nta namakosa menshi araba rwose ariko ibi ni bimwe mu bintu bishobora gukumira ubwite bw'abantu kubibuga ni bimwe mu bintu bishobora kumunga uburyohe bwa champion ibi tuvuga byaraciwe ku mugabane w'Uburayi that's why ubona varimira koreshwa byaraciwe muri champion ya Tanzania byaraciwe muri champion zitandukanye za South Africa n'andi atandukanye mu Rwanda ndabisubiramo hari ekipe isigaye ikora designation iyo ekipe ndacyatohoza mwabasifuzi mwe ukibeshya ngo nitukubona turimo turakureba umunsi twatangiye kugushyira ku karubanda ntabwo tuzitangira harayemerutse kugira inyamirambo numva hari abantu bambwiye ngo hari abantu ngo babakanze ngo batume mutagisha ngo kuvuga kuri arbitrage ngo se umuntu wadukanga yaba arinde itima yaba arinde ubwo umuntu wadukanga ngo nituvuge ku basifuzi yaba arinde ariko si iki gihugu wakanga umuntu ninde wo kudukanga ngo nitumuvuge twamubonanye n'umusifuzi ninde musifuzi wo kudukanga se ngo nitumuvuge yakoze amakosa yaba arinde se katwiyakirira abavandimwe ubundi ibingibi turaza kubigaruka nyuma